Byakiriye neza cyane ko ikipe y'akarere yaje kudusura. Ibyishimo kuko baje gukinira iwacu rw'imiyaga. Turayikunda cyane. Turayikunda Sunrise. Abaturage rero ba Rwimiyaga, uyu munsi nk'ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare twaje kwifatanya namwe mu byishimo bigiye kugaragarizwa mu mwanya n'amakipe yombi. Mbanje kubasuhuza mwebwe mwahisemo gukora subscribe kuri Hope Venicast. Imana y'amahoro ibeze kandi ibahe umugisha. Ahangaha turi ku kibuga cy'umupira cya Rwimiyaga ari kubera imikino yahuje ikipe ya Sunrise ndetse n'ikipe ya Rwimiyaga, aho ikipe ya Sunrise yaje gutsinda ikipe ya Rwimiyaga ibitego bibiri kuri kimwe mu buryo bugoranye. Ni imikino Sunrise irimo kugenda ikina mu mirenge igiye itandukanye iri mu karere ka Nyagatare ndetse na Kagatsibo mu rwego rwo kwerekana ikipe no kwerekana ko Sunrise ishoboye muri gahunda yiswe Sunrise yacu iwacu. Muri iyi mikino kandi abaturage babashe kugaragaza amarangamutima yabo, bagaragaza nuko bakeneye ikipe yabo. Mukurikire uko twaganiriye n'abaturage. Nitwa Harerimana Jean Paul, n'ubuye mu murenge wa Rwimiyaga, akagari ka Cyamunyana, umudugudu wa Kagati ya mbere. Nakoze urugendo rungana n'ibirometero bigera muri 20 kugira ngo nze kureba uyu mupira wa Sunrise ndetse n'ikipe yacu ya Rwimiyaga. Gusa tubanza gushimira urwego rw'akarere watuzaniye gahunda ya Sunrise iwacu. Byatunejeje cyane kuba twongeye kubona ikipe yacu amaso ku maso. Mubyakira mute rero? Tubyakira neza cyane kuko tuba twishimiye yuko ubuyobozi bwacu bwo kidutekerezaho, tuboneraho no kuzajya dushyigikira ikipe yacu y'akarere. Ku bwawe ubona kuba ikipe ya Sunrise iza hano bifasha iki abaturage bo muri aka karere? Barushaho kugenda bayiyumvamo. Uyu mukino uragarura ibyishimo mu bantu cyane yuko tutari duherutse kubona ikipe yacu ya Sunrise. Twari tuyikumbuye ariko twishimiye cyane ko twongeye kuyibona. Sunrise ikina mu cyiciro cya kabiri. Ni iki mwabwiriye ekipe n'abafana n'iki muyitezeho? Dushingiye ku buntu tubona igenda yiyubaka, cyane igenda irokirita abakinnyi hirya no hino ndetse bakomeye, tuyitezeho yuko mu yindi sizo twayibona mu cyiciro cya mbere, ikongera ikatuzanira ya makipe akomeye harimo za Peri, Reyo ndetse n'izindi. Cya Rwimiyaga ikipe ya Sunrise muri gahunda ya Sunrise iwacu. Kuba Sunrise yaje hano nk'abakunzi ba Sunrise ndetse mu gihe Rwimiyaga mwabyakiriye mute? Twabyakiriye neza cyane ko ikipe y'akarere yaje kudusura. Ibyishimo kuko baje gukinira iwacu rw'imiyaga. Turabifite byinshi kuba bari no kudutsinda, ariko dufite icyizere cy'uko mu kanya natwe turishyura. Ibi ngibi kuba ikipe ya Sunrise yamunutse Rwimiyaga bisobanuye iki ku bantu mutuye Rwimiyaga? Bisobanuye yuko Rwimiyaga dusobanutse. Hejuru. Hanyuma tubwire ikipe ya Sunrise mu cyiciro cya kabiri ni iki mwayisaba kugira ngo izabe mu cyiciro cya mbere? Ubuse twayisaba iki? Munyunganire mani. Twayisaba ko yakora cyane kugira ngo izamuke mu cyiciro cya mbere nk'uko byari bisanzwe mbere. Yego cyane gute? Ishaka imyitozo myinshi, ishaka abakinnyi nyine bafatika kabisa. Murayifana, murayemera? Turayikunda cyane. Turayikunda Sunrise. Turayikunda Sunrise. Abaturage rero ba Rwimiyaga, uyu munsi nk'ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare twaje kwifatanya namwe mu byishimo bigiye kugaragarizwa mu mwanya n'amakipe yombi. Twabazaniye ikipe ya Sunrise muri gahunda yashyizweho n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare ndetse n'akarere ka Gatsibo. Iyo gahunda ikaba ifite insanganyamatsiko ivuga ngo Sunrise yacu iwacu. Abaturage ba Rwimiyaga turagira ngo tubabwire ko Sunrise ni ikipe y'akarere ka Nyagatare ndetse n'ikipe y'akarere ka Gatsibo. Bishatse kuvuga ngo iyi kipe tuyihuriyeho mu turere twombi. Bifuza ko Sunrise iva mu cyiciro cya kabiri ikajya mu cyiciro cya mbere.
kandi imbaraga z'abaturage ba Nyagatare ndetse na Gatsibo nizo zizatuma Sunrise itera intambwe ikajya mu cyiciro cya mbere, kandi icyo turimo duharanira. Murakoze cyane, ngira ngo iyi gahunda ya Sunrise iwacu ni gahunda twateguye yo kugira ngo twegereze ikipe ya Sunrise abakunzi bayo. Mu by'ukuri ifite abakunzi babarirwa mu karere ka Gatsibo na Nyagatare, so niyo mpamvu twafashe umwanzuro kugira ngo nibura muri ino pre-season tubashe kugenda tubereka abakinnyi babo, tubereka ikipe muri rusange izakora muri ino sezo igiye gutangira. Niyo mpamvu rero twafashe umwanya tukajya Ngarama, tukava Ngarama tukajya Rukomo, ubu tukaba twaje aha ku wa gatatu cyangwa ku cyumweru tuzajya Karangazi. Ni ukwereka ikipe abakunzi bayo, ariko abakunzi bati ikipe ya Sunrise tuyize mu cyiciro cya kabiri ariko imaze n'igihe. Intego mufite muri sezitahanizi? Intego nta zindi, intego ni ukuzamura ikipe mu cyiciro cya mbere, kuko icyiciro cya kabiri ntabwo tukibara nk'icyiciro dukwiye kuba twatindamo. So niyo mpamvu mureba twashyizemo imbaraga mu gushaka abakinnyi, ubu noneho tukaba turimo dushaka imbaraga zivuye mu bafana, abafana bagatanga inkunga yabo, bakahaba bagakurikira ikipe kugira ngo ikipe ibashe kuzamuka. Mumaze gukina imikino 3, ese abakinnyi mufite ni bariya cyangwa hari abo muzongeramo? Dufite kipe dusigaje kongeramo muri atake gusa, ariko ahandi hose twarahubatse. Usibye aba bari baraha, ariko hariho abandi batari bahari bafite ibibazo bisanzwe byabo, abandi bagize imvune mu mikino 2 ishize. Ntekereza ko squad dufite nituyongeramo atake nk'uko tubyifuza tuzaba dufite kipe nziza. Murayereka abafana, murazenguruka hirya no mu mirenge, uretse kureba umupira cyangwa kuza kugaragariza ibyishimo ikipe, ubu ubutumwa ni ubuhe mubaha, yaba mu buryo buri materiel, ese hari inkunga mu buryo bufatika cyangwa ugufana gusa? Icya mbere ni ukubanza ukaza ukereka umuntu uti dore ekipe yawe. Step ya kabiri iri bukurikireho ni uko turi buze noneho gukorana n'amafani clubs mu murenge, kuko ubu tugiye kuyubaka. Niyo mpamvu rero turimo kugenda tureba imirenge iri hamwe tubereka ekipe, kuko ntabwo wabwira umuntu ngo ngwino untere inkunga atarabona n'ikipe nayo ni iyihe, basanzwe bayumva bisanzwe. Nta mpamvu rero yuko uza gusabira umuntu kuri match. Ibindi bikorwa biri bukurikireho muzabimeneshwa vuba. Abakinnyi tuzakoresha sofa dufite abakinnyi 28. Turasabwa gushaka umwataka umwe kugira ngo ekipe ibe yuzuye. Ubwo ibindi wenda uko shampiyona igenda hari icyo bivuga, hari igihe dushobora kuzongeramo, byaterwa n'uko bimeze, ariko kugeza ubu ekipe dufite, squad dufite, ntekereza ko yakora uko tubyifuza. Kugeza ubu ifitemo abakinnyi 8 bavuye muri akademi. N'iyi twakinanaga nayo harimo aba bakinnyi bayikiniye kandi bari muri akademi ya Sunrise. So igihari ni iki rero, nuko nibura abana ba Nyagatare bagomba nabwo ubwabo kuzamuka, Nyagatare na Gatsibo. So iyo urebye rero, iyo ufashe bariya ba Enoka, ba Dani, ba Ndori bari kuri benshi, ba Keve muzamu wa kabiri, abo bose ni abantu bazamukiye muri akademi. So gahunda ihari nuko nibura buri mwaka tugomba kuzamura abana benshi, kandi urabona ko bamaze kumetiriza sezi 2 bazaba bameze neza cyane. Umutoza mwamuhaye izi ntego? Intego afite za zindi yababwiye, nta kindi, ni ukuzamura ekipe mu cyiciro cyane. Niko kontra yimeze, natwe niko tubyifuza. Umuntu usibye n'umutoza n'ubuyobozi n'abayobozi badukuriye, niyo ntego dufite.